Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Imbaduko TV, uyu mwanya tugiye kubagezaho igice cya mbere cy'inkuru ndende Kariza. Iyi nkuru ndende Kariza ni inkuru y'urukundo rwuzuyemo ingorane nyinshi. Ni inkuru mukurikira kuri channel yacu Imbaduko TV, mukajya mubona igice kimwe buri cyumweru. Turashimira cyane ni mwamaze gukanda subscribe mukaba mubona notification buri uko dushyizeho inkuru. Tunabasaba mwe mudukurikiye ari ubwa mbere ko namwe mwakanda subscribe niyo nzogera, ubundi mukaryoherwa n'ibyo Imbaduko TV ibategurira. Reka twanzikane n'igice cya mbere. Byari tariki 8 Werurwe nk'ibisanzwe, wari umunsi w'abari n'abategarugori. Kariza na bagenzi be bakoranaga bari bawitabiriye, dore ko by'akarusho Kariza yari umwe mu bari muri ako gace bacaga umugara bigatinda. Birumvikana ko yari umwe mu bari bususurutse abandi uwo munsi i Nyamimuri. Bahageze hakiri kare kugira ngo babashe gutegura gahunda y'umunsi neza. Bidatinze amasaha yarageze, umunsi mukuru uratangira, ubwo ababyinnyi bari mu rwambariro biteguye kubyinira abashyitsi ndetse n'inteko ngari y'abaturage yari yagezaho. Cyakora hari hategerejwe umushyitsi mukuru wari butange ikiganiro cy'umunsi, ariko kuko amasaha yari yagiye, umusangiza w'amagambo yasabye itorero ko ryaba rije rikabasusurutsa maze ibirori bigakomeza. Mu kajwi kanyororotse, Kariza niwe waserutse imbere, atera imbyino yari ifitanye isano n'iterambere ry'umwari ndetse no kumurinda ihohoterwa, dore ko yari nayo nsanganyamatsiko y'uwo munsi. Yari imbyino ihimbitse neza ndetse n'amajwi y'ababyinnyi adasigana n'akagoma. Byagaragazaga ubuhanga buhanitse bwa bariya babyinnyi. Bakiva ku rubuga, abantu bose babahaye amashyi y'urwunge n'impundu nyinshi cyane. Icyakora abantu bose wabonaga ko amaso bayahanze Kariza, ndetse n'abanyamakuru bamukuragaho kamera, kandi koko byari mu gihe. Uretse no kuba yari umwari ufite akajwi kagororotse kanezeza abari aho bose, yari afite uburanga ndetse n'igikundiro cyinshi. Icyakora icyatangaje abantu ni ukubona Kariza abyina yishimye, kuko hari hashize imyaka myinshi aba muri ako gace, ariko nta muntu waho uramubona anezerewe nk'uko uwo munsi yari amerewe. Mu gihe umusangiza w'amagambo yari akirimo kuvuga ku buhanga bw'ababyinnyi, ariko cyane akagaruka ku mwari Kariza, nibwo umugabo Charles yinjiraga. Abari aho bose dukoma amashyi y'ikaze, nuko bamwicaza umwanya w'umushyitsi mukuru. Ako kanya umusangiza w'amagambo yahise ahindura gahunda yarimo zo kuvuga ubuhanga bw'ababyinnyi twari tumaze kureba, ahubwo ajya kuri gahunda nyamukuru ijyanye n'umunsi. Kuri gahunda yasomye harimo ibi bikurikira: imbyino, umuvugo, ubuhamya bw'uwahohotewe, ijambo ry'umunsi mukuru, imbyino isoza. Ako kanya umusangiza w'amagambo yasabye ko uvuga umuvugo yakwigira imbere, maze umushyitsi mukuru abaza impamvu badahereye ku mbyino ngo nawe yihera ijisho nk'uko byagaragaraga kuri gahunda. Bamusobanuriye ko amasaha yagiye, bibaye byiza ko bakomereza ku muvugo, imbyino igasubiraho ku musozo. Icyakora koko amasaha yari yagiye, maze umusore wari waranditse umuvugo yigira imbere, bamuha indangururamajwi atangira umuvugo we. Uwo musore nawe yari yambaye Kinyarwanda, kandi yari n'umusore w'intarumikwa. Uko yavugaga umuvugo, abantu babaga batwawe cyane, kuko wari umuvugo ugaragaza uruhare rw'umwari n'umutegarugori mu guteza imbere umuryango. Ariko nanone akagaruka ku ngorane zabo zirimo kubyara, kurera no guhohoterwa, nyamara akavuga ko bitanababuza gukomeza inshingano zitoroshye zo guteza imbere umuryango. Yavugaga abantu bose batuje ngo bumve neza uwo muvugo, kuko wari uryoshye cyane.
Akirangiza kuvuga umuvugo, uyu musore yasoje yivuga ati nari umusizi utavumba amagambo, nihaye Imana Gaby. Ako kanya umugore uhagarariye abandi yahise ahaguruka nta n'umuhaye ijambo, yemerera Gaby nka y'imbyeyi, twese dukoma amashyi. Nta kanya kanini kaciyemo maze umusangiza w'amagambo ahamagara umutangabuhamya ku bijyanye n'ihohoterwa. Nta rindi zina yahamagaye ritari Kariza Agnes. Abantu bose bahise bajijura bamubonye aza, bibaza bati umwana nk'uriya yabwirwa n'iki ihohoterwa ko nta n'umugabo agira? Abandi ukabona bishimiye kumva ubuhamya bwe kuko bari banishimiye mbere uburyo aririmba neza. Usibye n'ibyo, yari afite ubuhanga bwatuma abantu benshi bamwitaho. Wabonaga abantu bose mbese bafite amatsiko yo kumva icyo ari bubabwire mu buhamya bwe. Agitambuka ngo ahagarare ahari hateguriwe kuvugirwa ijambo, yasuhuje abantu bose maze arahindukira arebaho abayobozi bari bicaye ngo nabo abasuhuze, bityo akomeze n'ubuhamya bwe mu minota 15 gusa yari ahawe. Ariko atarabasuhuza yahise ahanuka yitura hasi nk'uguye igihumure. Ijambo yavuze niri atayiwe have doctor. Anna na Deboha bakoranaga bahise baza birukanka, ndetse na Gaby arabafasha, baraterura bashyira mu modoka bajyana kwa muganga ngo bakurikirane ubuzima bw'uwo mwari wari uguye amarabira. Icyakora ibirori byo byarakomeje, uretse ko nta mutuzo wari uhari kuko wasangaga abagore benshi bari kujijura bati disi uriya mwana arwara umutima. Abandi bati mwivuga mutyo wabona ari amarozi, buriya bamuteje igitega. Abandi nabo bati wabona iyo agiye ahantu hari abantu benshi abura umwuka, n'ikimenyimenyi ubwo yikubitaga hasi yahamagaraga dogiteri. Hirya no hino urusaku rwari rwinshi ku buryo n'ibyakurikiyeho abantu batabyumvaga neza kubera icyo kibazo cyari aho. Umusangiza w'amagambo yasabye abantu kwihangana bagatuza, ndetse abumvisha ko ibibaye bisanzwe biba n'ahandi. Ati hari n'ubwo umuntu atinya imbaga y'abantu bigatuma byamugendekera kuriya, nimutuze. Ako kanya yahamagaye umushyitsi mukuru bazatanga ubutumwa bw'umunsi, dore ko n'umunsi wari uciye ikibu. Umushyitsi mukuru yarahagurutse yigira imbere aho bateguye ho kuvugirwa ijambo, maze asuhuza abaturage muri aya magambo: muraho neza abantu mwese mukoraniye aha. Icyo kivuga ngo muraho neza bagore namwe bagabo, kuko mu Rwanda ubu ari uburinganire. Iyo tuvuze umuntu buri wese yiyumvamo, bitandukanye na kera aho iyo wavugaga umuntu ubwo wabaga uvuze umugabo gusa. Njye rero nitwa Dr. Camille Charles, ndikorera ku giti cyanjye, mfite ibitaro bikomeye byigenga, ariko kugira ngo ngere kuri urwo rwego nuko nafatanyije n'umugore wanjye tukumvikana muri byose, amakimbirane tukayatera umugongo, tukiyemeza gusenyera umugozi umwe. Iki cyo gusenyera umugozi umwe mugamije kwiyubaka no kwiteza imbere ni nayo ntego nyamukuru naje kubaganirizaho none, ngo buri mugabo yumve ko ari ijisho ry'iburyo naho umugore akaba ijisho ry'ibumoso, kandi amaso yombi ntashobora kureba ibintu bitandukanye, kereka iyo rimwe rihumirije nibwo ritabona icyerekezo irindi riri kurebamo. Murumva rero ko iyo umugabo cyangwa umugore yihaye kuzana amacakubiri aba ari nko gukuramo ijisho rimwe hagasigara irindi. Bityo rero ndabasaba ko mwese mwakorera hamwe nk'uko njye n'umugore wanjye twiyemeje ko tureba icyerekezo kimwe nk'uko amaso abigenza. Abantu bose bahise bakoma mu mashyi n'ibyishimo byinshi, bigaragara ko icyegeranyo Dr. Charles yari atanze cyo gukorera hamwe mu muryango nk'uko amaso mazima abigenza cyari kibubatse. Nta muntu n'umwe muri ako kanya wari ugitekereza ku byari byabaye ubwo Kariza yituraga hasi byari byarangiye.
Mu gihe ariko Dr Charles atari yakajya kwicara, abapolisi benshi bakomeye bahise buzura aho ngaho. Cyakora ntacyo bavuze, uretse ko umwe muri bo yarembuje umusangiza w'amagambo nuko aramwongorera. Bidatinze umusangiza w'amagambo yavuze ko amasaha yo gutaha ageze, kandi kuko umunsi wari ukuze atubwira ko nta yindi mbyino turi bubone, ngo kuko ikibazo cyari cyabaye mu babyinnyi ubwo Kariza yagwaga cyari cyatumye bose bacika intege. Ako kanya abantu bose bahise bataha. Cyakora buri wese wari aho yatahanye impanuro zo gukorana n'umugore we neza mu bwumvikane, nk'uko amaso mazima akorana kandi agafashanya, bityo bikanagabanya ihohoterwa mu miryango. Ariko abantu bakigenda, ako kanya b'abapolisi bahise bagota aho abashyitsi bakuru bari bicaye. Cyakora ntawamenye neza icyari cyihishe inyuma yabyo, kuko abaturage bose bahise babirukana aho ngaho. Kariza we bari bamugejeje kwa muganga. Abaganga b'abahanga mu buzima bwo mu mutwe barimo bagerageza kumwitaho, uretse ko atari yagahembuka ngo yongere kuvuga. Ikirigati, Anna ndetse na Deborah bari bicaye aho kwa muganga bumiwe cyane, bibaza icyateye Kariza kugwa muri koma. Uko bakomezaga baganira, wabonaga Anna yishimiye Gabi cyane, mbese amureba adakuraho ijisho, maze Gabi yagira icyo avuga ukabona Anna aramwitegereza no mu kanwa, kandi agahita atanguranwa kumusubiza mbere. Bakiganira, Gabi yari ahanze amaso Kariza wari uryamye mu gitanda hirya yabo, maze bisa n'ibitangaza ubwo yakubitanaga amaso na Kariza akangutse. Bose bahise bamwenyura baza bagana ku gitanda, ariko bose bagatungurwa no kumva Kariza yongeye gutaka cyane agira ati Dr, babarira Dr. Uko yasubiragamo aya magambo byabateye ubwoba, bityo Deborah ahita anyaruka ajya kuzana umuganga wari ushinzwe kumwitaho ngo bafashe. Muganga ahageze yaheje abandi bose, maze agerageza kuganiriza Kariza, amubaza icyihishe inyuma y'ihungabana yagize. Kariza ntacyo yamusubije uretse aya magambo: Muga, babarira wimbaza byinshi. Ese ubundi naje hano nte? Ko numva umutwe undya, byagenze bite? Cyangwa nanone yongeye? Muganga yahise amuha umuti w'umutwe, maze arangije anamwibutsa uburyo bamuzanye kwa muganga yarabiranye. Muganga amaze kumuganiriza, Kariza yibutse ibyamubayeho byose mbere yo kugira ngo azanwe kwa muganga, nuko araturikararira cyane. Cyakora muganga yaramuretse ararira, ashira agahinda, kuko yari asanzwe azi neza ko Kariza atapfa kurizwa n'ubusa. Kandi uretse n'ibyo, Kariza nawe yari asanzwe ari umuforomokazi ku kigo nderabuzima cyari hafi y'ibyo bitaro yari yazanywemo, n'ubundi byumvikane ko yari asanzwe aziranye n'uwo muganga mu buryo buhagije. Hashize umwanya utari mutoya Kariza arira, aho amarira ashiriye agwa agacuho arasinzira. Muganga yarongeye arasohoka asaba abarwaza ba Kariza ko bamureka agasinzira, yakanguka bakirinda kumuvugisha bakamuhamagara akaza. Aba barwaza uko ari batatu nta n'umwe wari ufite igitekerezo cyo gutaha, kuko bose wabonaga bishimiye kuba bari kumwe aho ngaho, ariko Anna we yari anezerewe bidasanzwe. Byatinze nka nyuma y'amasaha 2 Kariza arakanguka. Arambuye amaso bwa kabiri, yayakubitanye na Gabi nanone. Cyakora ntacyo bamuvugishije, ahubwo Deborah yahise anyaruka ajya guhamagara muganga ngo aze nk'uko yari yabimusabye. Muganga akihagera yongeye guheza aba barwaza, maze aganiriza Kariza ati Kari, biragaragara ko ufite ikibazo. Wenda si ngombwa ko njyewe nkimenya niba nta cyizere ngiriye, ariko ndagusabye nk'umuntu w'umuforomokazi ngo urebe umuntu wizera, yaba mu nshuti, abo mukorana cyangwa abavandimwe, umuganirize ku kibazo wagize cyaguteye ihungabana, kuko ibimenyetso byose bigaragaza ko ihungabana ryo rihari nta kabuza. Kariza yumvise aya magambo yitonze, arangije arahindukira
areba mu maso h'umuganga wamuganirizaga maze aramusubiza ati muga, bitewe n'ibyo abantu bankoreye njye nta muntu n'umwe nizera ku buryo namuganiriza ubuzima bwanjye. Nta kindi uyu muganga yongeyeho uretse ko yamubwiye ko nta kintu na kimwe kizamufasha gushira intimba afite, yanamuteraga guhungabana igihe cyose azaba atarashaka umuntu umwizerwa ngo baganire. Ako kanya muganga yahise abasezerera, kandi koko byari mu gihe kuko byasaga naho umurwayi yari yorohewe, imiti yari isigaye yashoboraga kuyinywera mu rugo nta kibazo. Mu gutaha bagiye baganira ibitwenge ari byose. Gaby yari umusore uzi kuganira cyane ku buryo yari yigaruriye imitima y'abakobwa bose bari kumwe nawe. Bageze mu rugo aho Kariza yari acumbitse. Gaby ntiyatinze, yahise asezera kuko yagombaga kugira ibindi ajya gutunganya. Agisezera kuri aba bakobwa, ikiri Debora na Ana bahise bamubwira ko bikundiye ibiganiro bye, bamusaba na nimero ya telefone, na Kariza we utari usanzwe anavuga amagambo menshi. Ubwo Gaby yamusezeragaho nta kindi yamubwiye uretse ko yamushimiye ubwitange yagize, yarangiza akamubwira ko yishimiye umuvugo we cyane yavuze ku munsi mukuru. Ako kanya Gaby nawe yahise amusezeranya ko azamuzanira kopi yawo bidatinze. Gaby yaragiye maze Ana asigara ababwira ukuntu yakunze Gaby bidasanzwe, abereka ukuntu Gaby ari umusore w'ibigango mwiza, muremure, ugira urugwiro, ukunda abantu n'ibindi. Ibyo byose Ana yabivugaga ubona yatwawe cyane, maze bagenzi be baraturika baraseka bavugira rimwe batuzi ko wagira ngo Gaby ni marayika w'Imana wabonye. Cyakora icyo kiganiro ntibagitinzeho kuko bahise bajya gutunganyiriza umurwayi icyo kurya ngo baze gutaha bamufashije kubiteka. Ariko nubwo batekaga, Kariza we yari yiryamiye mu ntebe mu ruganiriro atuje yabihoreye. Ntibyatinze uturimo twose twibanze baraturangije, maze biba ngombwa ko basezera ku murwayi barataha. Nubwo Gaby we yari yaherekeje bariya bakobwa kwa muganga ndetse akagumanayo nabo, ntawigeze amenya neza ikibyihishe inyuma. Cyakora bukeye bwaho Gaby yafashe wa muvugo awujyana ku musore w'inshuti ye witwa Eric wafunikaga ibitabo ngo amufashe kuwufunika neza. Yaramubwiye ati sha, mfite umukobwa nakunze byo gusara ariko nabuze aho muhera, maze umwaka urenga muzi neza ariko aratinyitse, nananiwe kumubwira ko mukunda. Yewe naniyemeje kujya mu bintu byose akunda ngo ndebe ko twahahurira, ariko mbona haratananze. Naje kumenya ko akunda kubyina gakondo, nanjye njya mu kwandika imivugo kugira ngo byibura aho azajya ajya kubyina nanjye njye mpavuga umuvugo mwiza cyane, ndebe ko yazampa amahirwe tukaganira. None kubw'amahirwe yansabye ko namuha uyu muvugo navuze ku munsi w'abagore, ariko nanjye nahise nomekaho akandi kavugo k'urukundo inyuma ku buryo nagasoma byibura bizagira icyo bimusigira mu mutima. None ndagusabye muri iyo mivugo uko ari 2 uyimfunikire neza kandi ukoremo agatabo keza ko mu ntoki ku buryo nagasoma azajya ntekerezaho cyane. Eric nawe yari umuhanga mu gukora udutabo. Akimara kumva ubusabe bwa mugenzi we Gaby, yabikoze neza abyitondeye cyane koko nk'impano yo guha umukunzi. Nshuti bakunzi ba Imbaduko TV, aha niho dusoreje igice cya mbere cy'inkuru Kariza, inkuru y'urukundo, inkuru mukwiye gukurikira muri benshi. Ntimuzacikwe rero n'igice cya kabiri aho tuzaza tubakomereza kugira ngo muzarinde mugera ku musozo mukiryohewe n'iyi nkuru.